banyita Apotre mutabazi. Niwe mwa Apotre wumva ubushyuhe akumva ya Saa Moya abandi bakubakubesha ko batazumva barazumva ariko. Nanditse ibitabo 35. Ariko abantu benshi ikitabo cya mbere nyandika baravuze ngo wanditsemo amagambo yo kuri street. Dogga none se Imana yamamagaye mba kuri street yagira ngo nzavuga amagambo yo muri presidency nabayeyo. Imana igiye kuvugana n'umuntu w'umu YouTubers. Urabaza ba YouTubers? Nange ndamuri. Ntiyaburamo ijambo gutwika. Imana nta bunye dini igira. Kuko yo ivuga mu rurimi wowe wumva. Ugiye ubuntu. Shadibakaza usengeye wawe. Ubundi uhita bigaragara ko uri umunyabwenge mu murimo dukora cyangwa uri umuswa. Uretse ko mu bantu bazagenda, nta uzagenda nka Marsha Mampa. Buriya Marsha Mampa yigeze agira imigendere. Kuriyeje zacha sonatibe umukamionera bwa ngo dore disingu uyu mupetingo yamugaya kiri muto ntarakizwe sinajyaga mvuga naragame kenyamenye ngo ngende mu mafia nkambara costume ya noir kayifunga ejo nta karuvate ngo karuvate zazanwe n'abazungu mane kahita nshiraho cash poussière igeze hano hafi y'ibitsi. Kunda ITV muri rusange mwese turasuhuje aka kanya ndi kumwe n'umuntu urubyiruko rukunda ndi kumwe n'umuntu ufite ibitekerezo byafasha urubyiruko ndi kumwe n'umuntu w'ishuti y'urubyiruko kubera ko njye numva n'ibitekerezo bye hanini biri mu buryo bwo supporting urubyiruko niko nabivuga Apotre niwe mwa Apotre wumva ubushyuhe akumva ya Saa Moya abandi bakubakubesha ko batazumva barazumva ariko ubushyuhe na Saa Moya urazumva mikoro byose indirimbo bamarina basoye acemo umunsi umwe cyangwa ibiri warayumvisha kabisa. Ah nawe kabisa ndagushumbye ehe nayenze kutarayumva wumvisha kabisa na uri update nayo ubuhari kabisa nanjye mbyumva nyo aha ni ibintu bidasanzwe kubona umu Apotre n'ubundi wisanisha n'ubuzima rusange bona kenshi tuzi ko umu Apotre hari ukuntu mubaho mbese niba ndi bivuge nk'intama cyangwa se wenda niba ndi bivuge nkabera muri rusange mbese mumeze nk'abataba mwisi ibyo bintu wowe urabibona ubyumva ute kuki wowe utameze gute buri wese agenda uko yahamagawe bwa mbere yitwaga ngukira yitwaga Remigio TV nyuma ihinduka indi nyuma turayibura barambwiye ngo abantu baravuga ko ibitabo wandika igitabo cyanjye cya mbere nanditse ko njye banyita Apotre mutabazi nanditse ibitabo 35 ariko abantu benshi ikitabo cya mbere nyandika baravuze ngo wanditsemo amagambo yo kuri street. Dogga none se Imana yamamagaye mba kuri street yagira ngo nzavuga amagambo yo muri presidency nabayeyo ahubwo mwigize abafarisayo none se ikibazo n'uburyo umuntu avuga so none bivuga ngo ibintu ngo urugero Imana igiye ko ngene mera Imana ivuga Imana iramvugisha Imana igiye kuvugana n'umuntu wo mu muri kuva mu babikira yamubwira ibintu by'isakaramentu ikamubwira ibintu by'impuhwe kubera ko niyo magambo bakoresha Imana igiye kuvugana n'umuntu w'umu YouTubers urabaza ba YouTubers nange ndamuri ntiyaburamo ijambo gutwika Imana nta bunye dini igira kuko yo ivuga mu rurimi wowe wumva Imana igiye kumvugisha sometime ari gi mvugisha mu Kinyarwanda sometime igashyiramo icyongereza sometime ikavanga icyongereza ari Kinyarwanda n'igi France at the same time ubu yazi kabwira umuntu muri buzinganje uri tagiye mu ishuri igashyiramo igi France igashyiramo icyongereza nubango Imana yo ifata ururimi uvuga igiye kuvuga kubwira umusirikare wakibaye mu byatari ndani cyangwa ngira ati buriya ngiye kubadirisha nindangiza ku drawing ndangiza ngugirire neza kuko niyo nizo teri mavugiramo nizo yumviramo icyashe Imana ishatse kumubwira ntago rero Imana niza kuvugana n'umuntu w'inyamirambo iramuvugisha nkivugana n'umuntu wo muri buzinganjwire no so mu byukuri rero abantu bumve yuko Imana yo ni Imana y'abantu bose ni Imana y'abaririmba ubushyuhe ikaba Imana y'abumva ubushyuhe ikaba Imana yabambara mini ikaba Imana yabambara buchkopa ikaba Imana yabambara bikini ikaba Imana yabambara amajipo maremare ahubwo ikibazo abantu bambara amajipo maremare bashatse kwitwara bunyazi kwinyaga bunyazi bayigira iyabo ni yacu ubundi barayitiriye Imana ni yatwese ni yabantu bose nta muyuda nta mugira iki kandi iyo bivuze ngo nta muyuda nta mugira iki babivuze ngo abayuda ntago bagira umuco nko bagira iki ibyo bintu by'imyambaro byose mujyamo ngo deshirenge ibikini bijyanye n'imico kuruta uko biri urugero hano Uganda harimo ubwoko bita bakaramoja bambara ubusa buri buri kugeza uyu munsi
ntagaba ngo ndikubwiga ibya kera uyu munsi bahagarariwe na madame Janete Museveni muri Paris Roma bambara buri buri wende bakagira ko bakinga abahungu babo bajya kwiga mama Kerere University ko bagira n'inka nyinshi bavayo bakafata imyenda bakayizinga bakongera bakambara buri buri bagataye wabo ugiye kubabwiriza ababwira ngo mwambare mu izina rya Yesu ngo niko witeka ntumye ahubwo kuramo iyo muri masters twiga missiology barakwigisha ngo kuramo ugende babwirize na umeze ko bambaye none se urumva njya kwambara abadeshere gusa nzabigenza nenza kubwiriza abadeshere gusa nzabigenza aho uzayambara ugire ubuntu shadiba kaza usengeri wawe ubundi uhita bigaragara ko umunyabwenge mu murimo dukora cyangwa urumuswa bigaragaza umwuko yaje urumunyabwenge urumuswa iyaje icyo ukora nyuma yokaje gishobora kugaragaza ko urumunyabwenge cyangwa ukabumuswa umuswa arahita mbwira ati ntiwinjire hano banze cyo kwambara ijipo ndende bashi katina ra Yesu ndatwikanda kwabagura ndashi kwiragiza ati wabonye imyuka mbere yarinjiye hano kumbi nubujije buri kumuvugisha ubundi hari abantu batatu batuma abantu mwisi mu murimo dukora witwa Imana Imana ituma abantu nkuko yantumye Satana atuma abantu nkuko abantu bajya kugura imbaraga muri Nigeria bakaza batura abantu hasi akagushyira ku rutoke akaguhuha ugahita winimbura hasi cyane abo barahari aba gatatu baba baratumwe n'ubujije ubuginga nuba ngo n'ubujije bujya bwibutuma abantu nk'umuntu uvuga ngo watumwe n'ubujije we abari mu yihe watumwe n'ubujije ndamukubwira gute umuntu watumwe n'ubujije ibintu byose abigize ibyaha bitari n'ibyaha umuntu atumwe n'ubujije akubwira ni ibintu byinshi nanze kubyinjiramo kugira ngo atagira ukomereka akubwira ko umubambaye ipantaro atazinjirayo kandi ntabura umurongo abivugiramo muri Yeremiya hari umurongo uvuga ngo azabonesha abiyogosha ingohe ahita akubwira ko wepiye wese atazarijyamo uzi ko hari umuntu uvuga ijoro abantu ko batazarijyamo bikarangira atakirigiyemo ashobora no kuvuga ko Apotre mutazi wambara ishati icitse ku ikora atazarijyamo bujinga niyo ngo abantu baragiye buzura umwuka w'ubujije bajya ni umwuka wera umuntu araza akabona ibihumbi 200 yereza ko ni ibihumbi 200 agahita afata ibihumbi 80 akabigura congo agahita afatije 80 akagura vest cyangwa se costume akagura kakarabo bashyira hano agafunga kuzura ngo murabona ntambaye neza ngo inkweto ngo ni inkweto 80 ngo ishati ngo naya naya ngo umva ngo Imana yatubwiye ko izatwambika ngo muzamure icyubahiro uri mudashundetse ubugoro ngo uhite uzamure Imana icyubahiro ngo nimba nta shya rufite ngo uterare ya karindwi umutima yahita wangwa nimba none udafite ubujiji ndahanganiho nibereye kubera iki wafashe amafaranga 200 ntago wemvestishije ntayo wa savings wayafashe yose uya uya spendinga uko muginga bibiliya z'ukundi kwita anije abantu bashaka kwitwikira bibiliya batanasoma ngo mutabaze n'ibyo udasoma bibiliya bibiliya iravuga mu migani 21 umurongo wa 17 haravuga ngo ngo wine and luxury are not the way to riches ngo inzoga nibintu bitsenze bihenze rixe bya rixe inzu ya rixe imodoka ya rixe ibintu bya rixe ako rixe bijyana nayo ufite kuri wowe kugura ipantaro y'ibihumbi 300 wabugiye muri rixe ariko kuri Cristiano Ronaldo kwambara ipantaro y'ibihumbi 10 by'idolari se ntagari gitangaza nta ya so nini saha ya miliyoni y'idolari barayambara so mu byukuri ayaya umenye ritiko yawe yari riyo nibita ritiko ariko ritiko yari mere nabi Bruce mere yari mu yitanye tuwe bavuga ngo turatinda sha etuzamuka sharonge ariko abantu bakarakare ritiko yari zamuka sharonge se buri yita tubeshyiraza irihuta uya ziya ndirimba ari abantu bavuga ngo aya ngo baya batipe bararengereye kimwana wanje aje kumbaza ariko ngo buriya ngo muze ko nge buri ndirimbo bumvisha ari cyacyo barambaza ngo irimo ibishego ni nziza tujye tuyumva cyangwa tujye tuyereka ko bambeshyo nari bayishyiramo ariko nyine niyo mpari barabanga iyi papa yahita ubujije nza kubitekerezaho nari narayibabujije ubushyuhe na Saa Moya ngezeho ndisubira ndavuga ni ibi bintu n'ubugingo niyambura umwuka w'ubugingo ndavuga ni bana bamujye mwiyumvira ngo n'ubushyuhe ngo nta kibazo ngo na Saa Moya kubera iki nese indirimbo za kera ngo nyingurira nanjye uko nabo bari baje bigendera bavugaga ibiki ubyanaje ukabisesengura bavugaga ibiki bose bahanyuze bikomereza ntibabone batwese bakimanukira nese ubyanarije buriya wagize ngo buriya nabyo se wabyita ubushego so iriya ndirimbo rero umuntu akora nubwo arimo ibishego ariko bikaba bishe ku buryo umuntu ubimenya ari umuntu ubundi ndani ndani uri kati kati ubundi jya ugereka wabyumvishe n'ubundi asanzwe abikora
Uko cyo wamubuza. Nubundi wabyumvishe abisanzwa bibamo. Asanzwa ari igishego. Ngo bapfura twatsi ngo nabaga kubita fimbo. Ubundi umwana wanje myaka 3 zari mu bimenye. Baravyumva babiririmba yiririmbire. Ariko amungane. Mwana yatangiye kuririmba ntiza biragucanga. Mutipe inshuti yanjye twa Charles rero yaramanutse yibereye mu rugo. Indirimbo muza mukandi ugafite umugore n'abana batatu. Aranje atangira kuririmba. Ngo niza nanje numve watangira no kwinyonga. Umugore ate ndagofasha twarejya sasa gose. No ruhararobe. Atubwiye nje nibyo mwirwe mu mugi hariye. Umugabo yasabye imbabazi biramucaga. So ariko mu byukuri kuko bikoze mu buryo bwo kuzimiza ku buryo nubundi umwana atari buze kubyumva. Cyangwa se ubyumva ruko asanzwa bibamo. Ahubwo barokore ko bambwira ko bari abantu barimbye ibishego iriya mvugo baririmbiramo babyumva bate uko uriya biri abintu baririmba ngo bashinga mipoto mu rugo rundi wo imbere w'amajipo maremare amenya bari kurimba biki kugira byite ibishego ubwo menya ko ipoto y'insinga yageze hari aga abantu batwishemo abantu batwishemo cy'abantu babavumbuye bigiye batagatifu batari bo niko kumusirikare yakubwira ibintu bya technique byo mu mbunda ya handi imbere bayoze akumvura bize bunda shatse ahita gufata cyabundo baga muhe batayo kuberako kumbwira kuri umusivile kandi yumbisha na ka kantu ukaze oya arabaga ati mbwira kuri demob na composition y'isazu n'abantu murabibura bikikanaho abantu rero bigira batagatifu bazi na composition y'isazu ariko kuri ya technique kunono ariko bagashaka kubitwikira gato oya byabintu ariko mu byukuri ange buriya ndo umuntu umuntu umwe yaravuze ngo na career ya sekiribaho ngo na business ya sekiribaho ibya sekira ni iki buzaye mu bizana ati business ni business na business ya sekiribaho ngo ndi muri sekira ndi muri gospel business ari business aha rekamende sibyo ngibyo ushaka kugenda ugiye kuririmba uri mu gospel ugasanga mitsingi niyo ya sponsorije baragushyira kuri podium inyuma iri ikintu cyitwa igicupa ya indi okay nimeze kwako umuntu wese nuri buririmbe waje kuririmba kandi uguje kuririmba batabyumva akavuga ati ngiye ntumiye mu bintu nk'ibyo hano hari inzoga sinaza kutubahisha uwiteka ngewe sinajya mu birori wenda by'ubukwe bari buseriva abantu inzoga mbese ukumva ko inzoga kuri we ari ikizira ijana ku ijana wowe kuri iyo ngingo ubyumva ute wenda urumva uri apotre hari ukuntu ufite ukuntu wenda wowe ubibona ndagira ngo tubwire cyambere ntabwo ngiye inzoga impamvu ntayinywa kandi yaba mfite nk'impamvu 300 zo kutanywa inzoga inzoga irasharira nkundi ibintu biryohereye ubwo icyo gihe cyera imina uko byabera kose sinigeze nyinywa byinshi rero so inzoga ndo mwigisha wa bibiliya ibitabo 33 nanditse biri nabyanditse kuri bibiliya ndasenga nkumva imana ivugana nanjye nta murongo nabona muri bibiliya ufata inzoga ngo bigire icyaha niyo naba mbishaka ngo umucaye kwigira icyaha nkoresha bibiliya ntago bishoboka noneho ahubwo kuba njye ntanywa inzoga ndetse n'imyizerere yanjye ikaba hari icyo ibasha kugeza abantu kuri level yo kutayinywa ariko njye nkabifata nka level kurenza ko nayifata nk'agakiza ubwako ndo sinaza ngo mvuge ngo umuntu wese mbonye ari kunywa inzoga ntagakijijwe ntago ariko njye mvuga ntago ariko ntekereza gusa nshobora kukwigisha mu duciye mu byanditswe bigatuma ubasha kumenya impamvu nk'urugero ntago naca muri bire nkwereka ko kunywa urumogi ari cyaha ari umurongo wowe wamfatira aho rwose buretse ko bajya babamo bakora into ngo bavuga ngo ibyo mwanda sinzi ngo urumogi ari umwanda ngo ngo ntimukanduze ngo imibiri yanyu n'insengero z'umwuka uwangiza cyangwa se uwica urwo rusengero utsema urusengero nawe agomba gutsema so ntago ndi bubone aho mvugira yuko kokayine ari icyaha ariko reka nkubaze buriya kwitera kokayine buriya ntibyaba ari icyaha ukurikije ko byumva nubwo nta murongo wabiri nakubonera ntago ni icyaha bitewe wenda n'amategeko yaho uyitereye aho bayemera se aho bayemera wenda hari nk'aho bayemera kuri njye numva atari icyaha aho numva ari amahitamo ya muntu reka twikomereze like icyo nshatse kukubwira njye sinkunda umuntu ushaka gusobanura bibiliya ababindikiranya ngo mfate ijambo ryanditse ngo azabona ishyana abiyogosha ingoyi ngo mpite mbwira abakobwa mu rusengero bose ngo abiyogosha abiyepiye mwese muzarimbuka uyu murongo ngomba kubanza nkamenya kuki wanditse gutya nigeze mbona umuntu ari
arimo abwiriza abantu umurongo muri Yesaya uvuga ngo bazabonisha muzabonishana ko mufite mu nkono zanyu inyama z'ingurube ngo abantu mwese mwari yakabenze ngo muhaguruke mwature ngo abantu mwese nkajya mubwira ko naniceye ku ruhimbi nimushumba nibabwire nabari yesosiso ni nazo nakabenze ndabereko nuko ndahuye n'umuka wujije hano cyaje ubwo wasosiso ni yature ngakabenze ndabwira nariko nyine abantu bakeneye kwiga bibiliya bya vrai kuko iyo utayize neza ujye mukayoberezamo abantu ugakubitira mu gafuko kabamarira hari so like ibyo bijyana n'abavuga ngo ipantaro ni icyaha umuntu yambonye nambaye ikanzu sanzu y'abasilamu ikanzu nubwo wayitiye abasilamu ariko ikanzu ntabwo ubwayo ari y'abasilamu wambaye ikanzu muri rusange abasilamu bagira uruganda rukora imyenda yitwa ikanzu y'abasilamu nari nambaye ikanzu yavuye muri Arabia Saudite izo tuzi zikunda kwambarwa n'abasilamu umuntu ambona santre ngo pasta ngo ubaye umusilamu ni kwa jina la Yesu nari mfite urubibi runini nkunda kugenda na gutya ariko sinyirugenda na rugenda nkiri umusore kuko rupima nk'ibiro bine ngo niyo ngiye ufite nikoro wanda ngane waravangiwe nikoro wanda sinzi nuko isa ariko ntago imeze gutya ni bibiliya bita parallel bible none arangije ndamubaza none se kubera iki umbwiye kuriye ngo we wambaye ikanzu y'abasilamu ntiwapi ubusilamu ntiba mu ikanzu cyangwa mu ngofero ya none n'umwitandiyo arangije arambwiye none se ngo umuntu wasomye bibiliya ngo warangiza ngo gakora ngo kwambara ngo umwambaro w'abagore ndabona niko pasteur wawe yakwigisha ese ngate nese pasteur wawe asoma bibiliya cyangwa yaje atyo gutyo turavuga ati Imana yavuganye nange araza ababera pasteur bibiliya nimbivuga ngo birabujwe kwambara umwambaro w'abagore iyi kanzu mu basilamu ubona yambarwa n'abagore cyangwa n'abagabo none se ubundi ko abasilamu yambara uzo byaturutse ni umuco muri za Palestine mu Barabu ahubwo yimbwira uti kwambaye umwambaro w'umuco w'Abarabu nanjye mbonye abagabo baza mu rusengero bambaye amabubu nabwira ko mwambaye umuco wa Senegal na za Nigeria ariko nta muntu urabaza umugabo wambaye bubu muri East Africa kutambaye ibyo by'umuco wa Kinyarwanda izo ni by'umuco wa Kinyarwanda ni ikoboyi cyangwa se etc oye abantu bari bajya banavuga ibi ni ishabure yagarukiraga he generekereza yagarukiraga hepfo imyanya myibarukiro umuntu wambaye umwenda ugarukira ngo bavuga ngo iki ngo yarengereye ngo yishe umuco ariko wose yishe umuco w'abazungu uko twe twamenye umuco wa haje imishanana ntabwo imishanana yari umuco w'abanyarwanda waje abazungu baje nta muntu wigeze yambara uruhu rugera ku birenge yari kurukura heza bambaraga ibigera ha hejuru bambaraga gute abakobwa ni ukwirekura hejuru imitemere yabagira aho ngaho karwanda none abubu ngubu barareba umuntu ngo yambaye mini ngo umuntu ari ugakenera kugushwa ikibazo ni kimwe uwambaye mini ukagira ibyo bibazo byawe uwari kugushyira mu Rwanda rwo hambere ukabona imitemere byari kugenda bite ibibazo bibisanganwa aho gukeneye gusengerwa ikibazo nako rero uwabyambaye we afite wenda ashobora kuba afite ikibazo cyatagifite ariko ahubwo bigaragaje ikibazo kikurimo uwambaye ibyo bintu yaprovotse yagaragaje yatumye ikibazo kikurimo wowe kijya hanze ariko si waprovoke si wowe wateye ikibazo ahubwo uzamwituro yakubwirije ko uri umunyabyaha yakubwirije ko ikibazo kiri muri wowe kuko abo ngabo bavuga bagucaho ukagira ibibazo njye mutabazi mpora mbacaho sindabagiraho ibibazo kandi si uvuga ngo simba nabarebye nshaka umukobwa wambaye mini w'inzobe ufite tatuwaje ku kibero nkamubwira ni muko wambaye neza nuko mba nabibonye nkamubwira ni cya kabiri ufite n'ukuntu ufite amatako meza nuko nayamba nayabonye hari n'umuntu ufite ngo uri apose none se kuba ndapose simbona ko amatako yari meza nkamubwira ni kandi tatuwaje yawe ni nziza ntahiza nkiyicarira ntahiza nkamubwira ko Yesu amukunda ati umbwira usengeramo nzaze ku cyumweru urumva nigeze mvuga ibintu byinshi nta bintu byinshi ati kubera ko ati abantu babona babiremereje ngo bakaba ngo turinda neza nimba muri indaya murayimbereye muraryama akaba ari njyewe iyo poti ijyamo njyewe ikindi abo mbwira izosabo nta byaha bakora rero bakirengagiza ko iyo iri kuharokotsera hawe abakirengagiza ariko njye nkabwani rero reka nkubwire abantu nitugera ahantu dukizwa ubona ibyo byose ariko ntugire ibindi bikurikizaho by'ibitekerezo njyewe ndebe ibyo nindageza kubireba mbone ko umukobwa ari mwiza mubwire ko ari mwiza mubwire ko Yesu amukunda birangiriraho kuruta ko yaba yambaye ijipo ndende nkareba ubwonko bwanjye bugatangira kumushushanya bukuyeho iyo jipo
narangiza atangira kumuhamagara ni eh nurumva nyine ibintu biraho biterekeranye kureba amaguru nta kibazo kibintu n'ukwibaza hatereye nini yacyo n'ukwibaza ukashushanya ugahita natekereza nibintu no kuhajya ugashaka ibintu byinjye so ya rero njyari urugero rw'umupastere nubaha kandi nkunda pastere muri Korea yabonye umukobwa na iyo mvuze Shadibuso nubwo ntandwa muzi cyane nda usanda mu rworoshye umuntu uhita wumva ikiri kuvuga umva wa wuntu wambara bigezweho wa muntu kabisa ujyana na none uwo mu modo no muri bya fashion bya bana muri fashion bose ntazagira kubeshya naje mu rukwenda mwese uri mu rukwenda gwakora uruganda rwa manda we isokore cy'amakariso nimba byemeye kuvuga simbizi none se urugize ntirwakamamaza none se wakamaza ikariso nyuma ikoboye umubwiye ngo ngiye kwamaza amakariso y'uruganda rwanje wayambara nyuma ikoboye nka gufotora ukaba wamamaje ushaka umusoro uteye neza ufite gatandatu hano six pack akambara boxer ukamufotora kandi ushaka n'umuntu ufite imbere habyimbye udafite imbazo n'imbere bimeze neza ibyo byose uragaragara kugira ngo ugaragarize abantu ngo underwear comfortable igikoresho cyose ufite bimeze fresh nimba rizaba ko guzazamamariza kuri nde mu Rwanda na leta nkurangira Shadibu ku isi yose nkakurangira Kim Kardashian. None se wowe nyiri uruganda rumukristo goma no gutanga icya 10 wowe undi Shadibu wayamamaje ndaweya ngo numupagane ibyo bintu urumva ntabujije burimo nta buginga wumvamo aho ngaho so nuwango rero abana ahubwo dukeneye nge wundi arantu muvuga ngo tuba mu Rwanda ariko tuba mu bihugu bimwe nkuko karamoja nakuye ku muco wawe bambara buriburi nuwango hari abantu sanga uba mu Rwanda ariko wameze nk'ufite culture ya Texas undafite culture ya Miami niwo muntu uzasanga umukobwa ahora yambaye hari umuntu wambara buchkopa umufuka w'imbere muri buchkopa ukarenga buchkopa twadufite umupasere utwigishaga muri masters wakunda kwambara deshire zimeze gutyo deshire ku buryo umufuka w'imbere muri deshire ubona watungutse hanze ya hano kuma akaza kigisha somo rye ehari umupasere akabaha uzi byakora aho pasteli bo muraje wigaga ibijyanye na theology nigaroji wigishwa n'umuntu wambara deshire nigishwa n'umuntu urumva nuko nima nariga masters we afite doctor twigisha neza ikigiriki ari umunyamwuka ariko aje yambaye deshire ngo ya pasteli murade pere bahita bacyabazimu bahita mujyana hanze arambwira ati pasta ati shino kuse nago bibaho ibiki ngo kwambara deshire This is my style. I got in jail in your city. Ngo yange ntago bibibaho. Ngo ariko nge niko nambara. Ngo yange ese ibicyozo kiri. Ni cyozo kiri. Akabari. Kubona nk'abantu bacanganyukiwe. Nabo bakibuka. Baraza mu ishuri birabacha. Bazari kubaka kibura. Umusuko ricyo yaje twambara indi deshe. Ngo yange yaje yambaye imwe ajagaruka yambaye indi ajagaruka yambaye indi tari yayinde. Nuno bisirangira tuvuze. Ariko deshe razifite. Faster piece ni kuri yayambara namwe. Mu muve ko ni kuri yayambara kuko nezo style atunze. Duchene nuango, it's the matter of culture more than the matter of biblical teachings. None wonje nkavuga ngo rero dukeneye abantu buzuye umwuka mu bantu batuye mu gihugu cy'abambara amajipo maremare bafite umuco w'amajipo maremare tunakeneye abantu buzuye umwuka wera mu gihugu cy'abambara buchkopa uruzi ukuntu bya biryoshye wenda ubonye nka Shadibu aguciyeho gatubwo tudore cyuki ugatupanga diru nyinshi wenda wavuye Nigeria ufite yawo agati coffee ni dango te ngomba njye kwinjira umwana wa mwinjira wa utaje kumbwira imiterekeranya akabwira ati njyewe ndi mu Kristo ntago naryama n'umuntu utari married uzi ukuntu byagushoka mu gitondo itumbwiye tanu sengera mbwira nange ngeye kubera iki waje uvuga uti uyu nguyu kabisa ni ni pase ya mai mai kabisa ni mai ni pase ya mazi iba yizanye wa mugera ugasanga arakubita abazima akaba akumbaganye ubundi okay simvuze ngo arakora basamire gutya ko n'uyu murokora arakenewe noneho ugasanga ahubwo araruta wa muntu wambaye amajipo maremare birwa bayazamura yageze hirya abona bo baba so wandutamba amajipo maremare ku mwanya muto umupasteri wa Korea nemeraga we yabonye umuntu umeze nka Shadibu yinjiye mu rusengero abwira abarokora ati muze mbere ku buryo umurimo ukorwa rero bati se pasteri bimeze gutakoresha kanama aturiya yemeye ko tumubatiza
batse yambaye kuriya mureko umuntu ariko nze mwebwe nindo nindo babwiye kuza kugubwira abantu ko bambara urumva icyo ndi kuvuga aho aba type mwajyaga guhura nka nyuma y'amezi nka 5 twigiririrwa mu mwuka tuvuga mu ndi duhanura kuma mu nyuma mwemeza 5 akwiye ngo mane ngishinyo ndashaka kuyikuraho nta muntu wigeze mubwiriza ngayikureho akabaragira yogoshesheje Icyo ni nako nawe wakuye bisuka ubu ngubu twa dufite ordinaire. Icyo gihe icyo gihe yaranagize yaraneyogoshe asiga ubwa bwanwa nko bwari cross. Noneho twajyana kubwiriza ahantu kandi ubwo arerekwa gahanura ngiye sindatangira kwerekwa bantumiye ko nge namye ndu umuntu wigisha ijambo. Noneho bakambwa nkabwira ndazana n'umukozi w'Imana werekwa batubwa araza kutubwiriza mbere yawe nawe uzufatiraho. Noneho twakinje bakajya mu musilamu winjiye bagatanya bati turamwatuza agakiza bakajya babwiriza ngo una muntu washaka kwakira se umwami nukiza bamurebaho kuma umutipe afite yere kwaraje ahubwo abarondore uruje kubarangiza noneho yahaguruka bakabwira ati ariko turarangiye noneho twabonaga ubwanwa twabona twaze umuntu aje kwakira Yesu bagahita banabivugira bakabwira ati nukuri turihani tubonyere kufite turudutekereje n'ukuntu twagutekerezaga so ngiye wenda nkaguruka nta bintu byinshi kubera ko nta n'ubusanzwe sinigeze ngaragara ngira iyo look yindi sinigeze ngira bling bling umusatsi nabaga naho na ubinditse cyo kuzina kunda kugira look y'amabandi umwe ngo ntarakizwa nacaga kuri police nikandagira ariko nanone ndashaka duha image ukigaragara nk'ibandi kuko ubibande byose ndi kuri bona ariko hari ukuntu cyo giye warumeze nk'ibandi nyine ubundi kugira ugire kuri apotre hari ukuntu bavuga ngo umuntu yabaye bishop ngo umuntu yabaye ngo prophète wenda nabyo biza nyuma akuntu bavuga ngo umuntu bimeze gutya ngo ni pasteli ubundi waje wita wiha title cyangwa se wenda title hari ukuntu ikintu wayibonye bitewe n'iyo myigire wagize ndashaka kutwinjiza muri iyo si kugira ngo be apotre uvo mu bandi n'ukuntu wagaragara nk'ibandi sa nk'ubinyuraho gatoya cyane ntitubitindeho utubwire ukuntu byari bimeze noneho nk'abantu bakuri iki kiganiro nabo bamenye bati eske umuntu uri apotre ushobora kumva ntiza ushobora kumva Saa Moya ushobora kumva Ubushyuhe ushobora kumva igare na mikoro n'ibindi nkabyo uwo muntu bimeze gute kugira ngo ave muri iyo si ajye mu yindi afata itayito ave kuri imwe ajye ku yindi bimeze gute ikintu cya mbere nge mutabazi nize ndi umuhanga ndiga ndarangiza kuri Tom Himano Travaux Publics et Construction njya mu bwubatsi abantu bazi ko nyina ngabubatsi arabo umugore inzoga n'itabi nibyo bishyizemo mufundi so ndanje njya kwiga kuri Kist mba engineer nkora ubufundi nko mu buryo bwa entrepreneur rero umuntu afite imyaka ye 21 afite jeep yayiguriye 0730 yo nayo nayitunze ku myaka 19 icyo gihe yaranahabyaga ikitwa 0730 so rero naruwo nguwo none nkakunda icyo kintu cyo kugira nkakunda icyo kintu cyo kubona avuga ngo nshobora gusohoka nubwo ndaniriwe muri business ariko wenda nkambara nk'abandi bose nkajya wa za paruma kuvuga ngo nagaragara nk'ibandi nanjye sinzaho byashingiraga nge mvuga ko ari nk'abazimu reka mbyita abazimu hari ibintu bibiri ntaribaza mvuga ko byari ibyishi inyuma abadayimoni si umuvuga ngo nari mfite abazimu mu bundi buryo ariko buri wese buriya ugendagenda hari ryafiteho akadogere k'abazimu kamugendagendamo fata urugero niga kuri Tom Wima naryaga ibase y'ibyo nkayimara igihe numvaga nshaka gufungura ibase ibogeramo simvuze akabase k'ubunyobwa ibase bogeramo ujya kogeramo mu gitondo icyo gihe bakavuga ngo tema rigwe ngaryama basabiri y'umuceri avuga nayo se ko ndya ibase imwe nkumva indiruzuye aho webyiri buriya gute nari narahimbye teori ivuga ngo guhaga ntago bibaho n'ibyo umuntu yishyiramo afata ibase y'ibiryo irya abasore 14 bagasigaza kuko twe kureto mu ima twaramenaga abaso table abantu bayiriho hafi bose barabimenaga kandi ari abasore kuko nta ntabakobwa tubabaga kureto mu ima bari nk'abane nge nkafata none ya base irya abasore 14 nkafata umuceri wayo nkagereka ibishyimbo byayo nkayishyira hano gurya nkagenda nkayifungura nayimara Rwanda ukabona kunda ntago yigira imbere sinigeze ngira indirenza ahubwo ndi ngira inda nini cyangwa sinda inda zibonye amaturo none se nimba itarazamuye n'ibiryo yazamuye n'ituro nuko nshaje ndacaje noneho
kuburyo n'umuntu ashaka kumbaza nariye ibiryo kandi byinshi akambaza ngo wariye nguko umuntu mu ndase ngo ntawajya ntakirimo so nakoze nakunze kugira ubavuru toya mu buryo runaka so ariko ubwo icyo nashatse kubwira iyo mirire ubu ngo sina marisani yuzuye ariko iyo mirire njavuga nti naba daimoni baneraga kumva mfite ya peti nu ni imirire isanzwe y'abasorese nabyemeza cyo koze natwe wakizwe wagashyizemo nka kabura kabura bajyava ugasonjera nyigiraho ibure buri abantu tuburana bati wamwagura umugini wapi ati wararunwa n'ese ni ari ngena w'inde wamenya ko yarunwaga ati uzuko hari nge twambukaga twahoraga muri kaburimbo twajya gura tugeta twambuka twiyirukira abagore bari bahafi kuzagongwa ngo bahunga mutabazi kuna kunagora mekinyamenyo gutya nkawe hekenyuka ukabona za dasaje akavuga kandi nkancura kubacaho simba suhuze muri nko muri salo mu rugo so nari umuntu ngo narakora abangwa ngengo ngo ngende umungo ngende umuhondo mu mafia kambara ko sibwe oya naba ngo ngende mafia kubera kuri ya filme nyinshi zikanyongo z'abantu muri ya filme zikanyongo Ari umuntu waririmbye ukuntu dusobanuye uri kuri kamera nuko umva umuntu ariyita mafia ngadatunze n'igiso wayiririmbira muze nigeze gukotinga Marsha Mampa mu rusengero nigeze gukotinga Marsha Mampa mu rusengero nabwo ati Apotre ati ugeze ahantu ziri lyrics za ba Marsha Mampa kuko ndi mu baririmbye buriya nemera ba raperi ba Jay Paul ba Jisho ry'urufu Stana ana ndipo sa unazumba byata ariko zina za sho kumva kuna portrait yo akunda abo bantu zina za bantu za niza na za nyumva rimwe najya kwishya mu gakabikananira cyoze bwa mbere n'ubwo numva yaririmbye biki ko numva bambo bavuze ngo yakabije ya ariko naje gusanga tugomba kwiadapta kuri iyi si ni generation tugezemo ntago tuzahora dusakuza kuko no mugiye cyabara uriyani bararimbye ngo nkingurira nanje aya mukingurira sagira ati aze gufata gahunga amukingurira giye kwakunda umutiza babivuga abakingurira bamye babivuga mu mizimizo nuko tubatunze rero abantu bareke kugira mutwafunze nta nicyo byadufasha so noneho ubwo nibyo navugaga mvuga ko nyine nari uwo muntu ugira iyo ruke igaragara nk'iyabandi nabaye muri do band urahazi Do bandi soko rya muhima ukagaruka kuno hafi ya freshe aha nakoreraga nyabugogo ndaza ndi kuzam nkajya nzamuka nkuma Saa Moya zibwije cyane kuri banki ya papiri ya nyabugogo tuhasana none nkazamuka nka Saa Moya zishyira saa 2 nacaga ku bantu nka batanu bari kwiba bundi do bandi banakwiba ku manywa sinzi niba byarahagaze ni wana nabonye abantu bacuruza bure ku manywa ubireba bakiba umuntu kuma nkubireba kandi na polisi ziri gukatakata mu banyuranyuranamo nazo bagurisha buri na abantu barakaye barangiye cyane no niwe natahaga no mukwata ariko baranyibye ariko banyiba nijoro ndagubwira ukuntu story yagenze uri nta muntu wanyibaga kumanywa na muri nyabugogo nabaganirwa mfite 1500 mukaba inyuma udafunze abantu bati barakwiba nti wapse ninde muniga wa tiyakoraga iki ku buryo ugufite 1500 kumuvuka ko kanya abantu bubakisha kesha bafite note so ariko bazirya nk'inzihiye nabo icyo gihe kera rero no habambagamo amafaranga byatari noneho nkavuga ati nuwe muniga wakora ku ikofi yanjye ubwo se yabitinyuka ati nine nta muntu ukunda urupfu rwo gusoma impyisi nigeze kujya muri nyabugogo umuntu ashaka kuneka imitwe ngimodoka bayamburiye hehe sinamenya ko ashaka kunyiba agiye nibwo nibutse ko ashaka kuba ashaka kunyiba iyo baba we namutegereje isaha yose ngo nkubite umuntu imana ishimwe yuko nakijwe nta muntu ndakubita ariko nge narakubiswa nakinaga ku ngufu kuri maison de jeune ikintu cyambabaje navuyemo nkubitwe kuri maison de jeune mu ikoranano ry'abantu muri competition byibuze we navamo nanakubise ku munsi w'amarushanwa barakwashije ubu ngo yaranyatatse rwose ndibura kuri zero Rangu bita abantu bagira ngo ndapfuye. Wari ugiye kumwira ikintu wibiwe muri dobane kandi udasanzwe wibwa. Noneho naba ndi kuzamuka nkaca ku muntu bari kumwiba. Weza nayo ufite. Nimba nayo ufite urasigiranga muntu uzayaza nejo. Nta mikino. We. Nuko. Nacaho. Yari nijoro ntago umuntu agubukira ngo ahita kwiba. Noneho nkumva arambaje. Ngo kiri gute semane. Slang ivuga ngo kiri gute ikiri. Urumva ko nakera. Ngo kiri gute semane. Ah ntabwo ba bro. Ngo mani ngo natwe tuba turi kuyahiga. None ubwo abandi bari kugucaho bababera nge nkaba ndabegereye. Shyiraho chance. Mani ari kuboneka se. Mani mujye mushyira miyaga. Aba ndazamutse. None bagezo baramenyera baramenya.
najya nca ego ni wa muniga wacu mana ego mana natwe twari turi kuyakorera nanjye ngo ngiye umukazepfu mu gitondo bakansuza nijoro naco navuga ijwi gatari menye none baza kuzana ryamaga muri salo umutipe yinjiza imyenda nahise mu ntebe yinjiza migiti nagiye kubona mboni ko iri kunca hejuru ngiye kwifata birarenze bayikura mu cyoza ashaka kuntu bari abantu beza iranga muntu baza kwita ku muryango nabwo na abantu bari beza ikoba yarayijyana nakingaye cyari kirimo arakijyana ntagaye ku mutipe duwe nana mugurira icupa kabisa yatumye ntazajya ku kabindi so ni nicyo giye banyibye ikindi giye banyibye narakijijwe by the way ko namaze gukizwa naje guca muri Mateus umuntu avuye nguri umuntu cyanze ngo nimba tari padre ni pasteur so navuye kuri Luc yababandi njya kuri Luc ya pasteur cya padre kandi umuntu ata utigeze ubwa Yesu uri guca muhanda gutya muri na Mateus ugenda noneho ikindi giye ntazibagirwa twari turi muri BCDY niko yitwaga icyo giye uyu munsi sinzima ariko kitwa yari muri City Plaza twagiye kwishyura Minerval wumve ko none twari twambaye na uniform ariko twakuyemo twambaraga amashati n'amajire amashati y'imyeru n'amajire y'ubururu kureto muhima iyo batubonaga kuri Franco urwana amashati y'imyeru n'amajire twinjiraga tureza gatuza baduhaga amati cyo kwinjira kubera ko eto muhima rifite partnership na Franco Rwanda twebwe twahinguka amajato tukahereza abaruru tukinjira ntayo dufite dufite gahunda y'ubangura tuvuga turamukubita noneho babona ko kavuyo bakatureka umunsi umwe tujya kuri expo turabango turashaka kuva muri expo dukubisa umuntu imana ishimwe ko twabuze uwo dukubita rero turabati rero kugira ngo dukubite umuntu tugiye kujya tugenda turebe umugabo wiguriye ibiryo bye muri nyirangarama dukoremo wituna murebura uhekenya amenyo agahita aseka kakashaka type namwe ngo tumbaguriye ibyanyu se twitwe twashaka kubita umuntu tugahita dukomeza noneho yo kuba ngo turayaturiye mu tipe uri kumwe n'inzego ariko se yatereme inzego baracyayivuga dukubite ku kibuno cyayo kuko mu tipe ari gutereta araza kwibanga ku Rwanda tubikoze bwa mbere biranga twohereza agatipe kari nyama yarwo turabona ati none kariya ko nigakubitaho bagasuzugura nabwo birangira ahindukiye akamureba agahita aseka ariko bro agahita yigendera Imana ishimwe ko tutarwanye twumve ko twatashye tukabura n'imodoka tukava kuri expo kuri stade tugataha ku muhima n'amaguru nanone kandi tubuye na muhanda dushaka ngo dukubite ariko ibyo byose Imana ishimwe urumva ko twakijwe byinshi harije twari gukubita umuntu bari kurasa mu mutwe tukabanga ngo noneho tugiye gukubita ariko defense nabwo bikarangira tutazikubise tugafata amajire tukayakuramo n'amashati tuti 5555 tugaca kwa rubanguro hari hakiri ibitabo turaga 5555 ati mujemo ugabande abandi bantu rako defense zabirukankanye birutse twetugenda tuzirere tuzishyira imbere wagura bakatureba ngaheka ngo abanyeshuri nawe kumbe ngo turagira ngo ashake kumwaka imyenda tumuteranireho tumutera amaku ariko Imana ni nziza kuba muto udafite Yesu ugaterura icyuma kikakuyoboka ubu uri umupfu ubundi buturiye irimbi nimo kugira inote nyinshi udafite Yesu kuko biragora kugira ngo ugire self control urumva nkanjye yaguze jeep mfite imyaka 21 ufite 0-30 ufite imyaka 19 ne na no buhamya so ni byinshi tuba twaciyemo mu buto bwacu iyo ruko y'ubusambo sinza aho yavaga icyo gero turi mu aho twagiye kwishyura twakuyemo dusigaranye ipantaro ya kaki n'udupira two hejuru kandi urumva agatuza kabaga kageze nka nagira agatuza gashobora kugira ngo nashobora kugashima gutya na narengejeho ukuboko ko rero nfata nko kuboko kagira kabiri none nkagira triceps nini byatare none yangendo noneho kimara kuba umuhanuzi wa Yesu utoboka yangendo none ara no bavaze ngo yararwaye sida yangendo none umuntu agenda yidunda ndetse bashaka mu bantu bazagenda nta uzagenda nka Marsha Mampa uriya Marsha Mampa yigeze agira imigendere kuri yageze acaca sonatibe umukamionera avuga ngo dore disi ngo uyumupeti ngo yamugaye akiri muto hari abatipe bidundaga bamedi bakigezweho n'aba debeni za demiri disi demiri nefu zaba nabariya na debeni mu gasitiyano gutya kukamaze gukomera ariko hari ayo mateka yambayeho dore hano muri studio hano gutyo ariko wabivuga ni Sunday night mvu uyu muntu ari umustar w'igihe respecting a man noneho hanije yagira ngo washaka kumuriraho hit kandi nanye mfite izanye nka poso mutabazi noneho icyo gihe cy'abamedi ndabyibuka abamedi bakoreraga spectacle za gikondo ukuntu ibintu bitarafacamo neza hari abapeti bajyaga baza muri sale bagacunga abantu bamaze kugeramo hakibaho ibintu byo kwambara ngo jyampa bakambara ikintu tatimba none ukabona
aramanuka akajya gukora hasi akongera akazamuka akongera akagira afite iminyururu shabastari barabakera we bantu bari ifungaga yafunze bandana agahita ashyiramo ikepirebe imbere yewe we abubu ngubu n'utuntu turi simple simple kera abahungu bari ifungaga ukabona umuntu yambaye kandi binahenze nuko so nicyo giye twakuriyemo we na nubwo twe tutagiye muri zo crew z'ibyo ngibyo ariko natwe twadufite uburyo bwacu na tubayeho aho ngaho rero hari umuntu yafashe sheke yanditseho opportunity sheke opportunity umuntu wese yayibikuza none umumera yishyiraho ajya kwita telefone itanditse izina ndaraza yanditseho izina kugira ngo aze kwibikuza wa mera garutse asanga bari giye kugira bagiye kwiha amafaranga abwira umusekirita ati bari banyibye sheke aho ngaho mwari mugiye kwishyura yesterday umusekirita yagiye arebesha amaso ngo kubona indi wari yitwahera yagira kuri uwo mutipe nakubwiraga w'inshuti yanjye akamugumisha amaso yanjye za amaso akayangumishaho kumbi twebwe turarengana twaje kwishyura minerval ahubwo nuko mugaragara ngo isura zacu bibye abantu bahita gutekereza ati naba batipe ariko nanjye nahuraga na polisi nkavuga ngo bagiye kunshakaza nahura n'amabande abaganiwe nawe na ba brother tu nawe na gang nkagendana amafaranga menshi nijoro nkaba nzi ko nta muntu urayanyiba kandi ibyo ngibyo ariko bigenda noneho undi munsi nazibagirwa baza kurasa rero hariya sonatibe papa amasasa atatu kugaba amashoma mpa na bakanshara bagufatira abatipe nanjye ndimo n'uwo mutipe babashinja iki bari kugiye kubasaka imbunda n'indurasha kumbi ashobora kuba ari wambaye amaveste na ba mama baciye aribo bari barashe kuko babonanye imbunda ariko ubwo nubwo ngo barashe nda ahantu nahitaga manika mubwo abandi ni inyeganyeze bagira ngo ninjyurirashe so nagiraga iyo ruku rero ariko imana ishimwe none se umuntu asubira aho ngaho burya reka nkubwire nabayeho nkennye mfite yesu mbaho nkize mfite inote guhemba miliyoni zirindwi mu kwezi ufite abakozi upesa miliyoni zirindwi shaya yose ufite amafaranga agereranyije ntabwo ari menshi ariko aho kunsubiza kuri ubwo buzima bwa za miliyoni na zagira gute budafite imana wafuma biba biretse kubera ko namenye itandukaniro I tested the both sides niyo mpamvu rero hari n'abantu duhura ngo uracyangura mukozi w'imana ndetse imana itanga demob uretse ko imana itanga demob ntago nasubira kubakisha nakubaka empire ku rurimi YouTube channel ninde muntu wakoze inkuru twikane kubera ko mburiye nzi kuvuga cyo kuvuga amasaha munani ntacecetse nasubiye no kubyo natangiriyeho ubwo iki ni kimana yandemeye mu buryo bwo kubwiriza nakigisha ariko no mu buryo bwo hanze njya nkora public speaking nkishyuza igihumbi cy'idolari mu isaha imwe uretse ko niyo muhe n'umotari akanshyira kuri moto ngiye ngenda musakuriza nawe njyewe ninjiye mu ndege mva Kanombe mvuga mpaka tugeze ku kibuga ubwo nsanze muri bahandi tutereza nkagenda muvugirirwa kuvuga naje kubyinjoyinga kandi jaho ntarakizwa sinajyaga mvuga naraga mekenya amenyo ngo ngende mu mafia nkambara costume ya noir kayifunga hejuru nta karuvati ngo karuvati zazanwe n'abazungu mani nkahita nshyiraho cash poussière igeze hano hafi y'ibitsi ubundi nawe ndimo ngenda nkumva ari njyewe uri ariko shaye yesu agira neza iyo umuntu adafite yesu afite imyiyongozo n'izo yibwira Abayumva ari uriwo abayumva nini inkubita mukubita so ni ibintu byinshi Yesu yatukuye kure hanyuma ndashaka kunsobanura gatoya ku bintu bya no matitles apotre bishop pasteri profete evangeliste buse ikibazo kiraza kuba nubu tari umuntu wo muri byo mu imbere okay ntacyo umbwire uko bigenda kugira ngo basi umuntu abe yitwa gutya kuko wenda mu gisirikare umuntu wenda bavuga ati yakoze ibi ariko urumva ko turamuzamuye gusobanura ibintu byo mu mwuka byo muri sarumunyamwuka wenda niyo mpamvu mbaje